Uyu munsi nshaka kuganira n'Abanyarwanda, Abanyarwanda bose aho bari. Ni ukuvuga ngo iyi si iri kudukoroga cyane, ibihe biri kudukoroga, ibihe biri ku ni nk'aho noneho ibihe byaraturakariye kabisa. Ibihe biri kudutwara ababyeyi, ibihe biri kudutwara inshuti. Iyi si ebantu uragera gutyo ukabyuka mu gitondo ukumva ngo mugenzi wawe runaka ntakiri guhumeka umwuka w'abazima, bivuga ngo noneho byaturenze. Niba byanashobokaga twari kujya duhamagara Imana noneho kabisa, tukayibaza noneho ukuntu bimeze rwose, kuko uru rupfu rwaratwatatse cyane. Imana rwose nidukize urupfu mu bavandimwe, muri bene wacu, kuko aho bigeze noneho ni danje kabisa. Hari izi ndwara zateye ngo ni kanseri. Kanseri, hari izi ndwara zateye ngo ni umuntu ukajya kumva ngo yarwaye igifu, igifu ejo ukajya kumva ngo igifu mu gitondo ngo umuntu yari arwaye igifu ngo yagaramye. Noneho njye ntago ndi no kubisobanukirwa neza kabisa. Bantu banjye ahantu muri ibi bintu none uru rugamba tugiye kururwana umuhenerezo, niba harimo n'ibyorezo twagiye tuzanirwa n'aba bantu ngo nibagashaka buhake b'abazungu, noneho tuzajya tubizirika no kubikana, tuzabizirika ku bikano. Ebana, izi ndwara zabo niba ari nabo bazizana, tugiye kuzabasubiza iyo bavuye, basubireyo n'indwara zabo. Nta guseka, nta guseka kabisa, kuko nta kuntu waba uri kumwe na mere wawe uracyamukunda ejo ngo mu gitondo ngo wumve ngo yafashwe na kanseri, mu gitondo gitaha ngo yagiye gute. Ibyo bintu birumva bikunda? Ntago bikunda. Bibiliya hano ivuga ko byibuze umuntu agomba kubanza akarama imyaka 120. None kuki, niba Imana yaratwihereye imyaka 120, aba bazungu bagomba baza bakaba bakidobya bakatwataka, nabo barangiza bakayigaburamo kabiri, wagira ngo bakoreshwa n'amasatani n'amadayimoni. Igifu, ngo igifu cyishe umuntu gute? Ejo bundi ngo bazanye korona ngo imaze iminsi birindwi iragiye, ariko bakabonye umwe agapfusa, niko umunyarwanda yavuze. Ariko noneho nje aha ngaha nje gukora kano ka video tujya inama, nje gukora aka ka video ngo tujye inama dushake igisubizo cy'ibi bintu byose, kandi kigomba kuboneka. Byanga byakunda kigomba kuboneka. Ha gucika intege, ni ukuvuga ngo rero ukuntu bimeze aho uri hose, wowe nawe, wowe undeba, ushaka uba ufite mwene wanyu cyangwa mama wawe,
cyangwa inshuti yawe cyangwa viye cyangwa andi akaba afite iki kibazo ngiye kukubwira, ashobora kuba arwaye igifu, ashobora kuba arwaye kanseri, ashobora kuba arwaye diyabete. Indwara yose yaba afite mu mubiri we. Kuranyumva, kurantegera, kurantegera, tega amatwi, tegera. Ashobora kuba arwaye sida, ashobora kuba arwaye igifu, ashobora kuba arwaye kanseri. Ashobora kuba afite ikindi kibazo, indi ndwara mu mubiri. Uzi neza ko irembeje umubyeyi wawe, mubyara wawe, murumuna wawe, cyangwa se n'inshuti yawe, cyangwa n'umuturanyi wawe, aho utuye. Turabyumvikana? Iki kibazo cyakemutse. Ngwimana ngwiricara irangije ikoresha inama mu ijuru, iravuga ngo tugiye kurema umuntu ase natwe. Iyo ni inama yabereye mu ijuru, ngo umuntu bamureme, bamugenere ibimukwiye byose babona bibereye umuntu. Guhacemwe iminsi se kibi na wabageze gutya ngo arabyitambitse kugeza n'ubwaje atangira kujya ateza indwara mu bantu, kwazanye kaza kanseri, atangiye gukoresha abazungu se kibi, ubage bazana n'indwara mu kiremwa Imana yiremeye. Ariko babikoze gutyo bazi ko n'Imana itazaca indi nzira ngo abantu babone imiti. Bari bazi ko imiti itazaboneka. Ariko nge ndababwira iyi saha, uyu munota tuvugana, ni isegonda. Kuri iyi segonda tuvugana, umuti wa kanseri wabonetse. Umuti w'igifu kirya kidakira, mujya mwumva ngo ibifu ntibikira, wabonetse. Yewe n'umuntu urwaye sida, umuti urahari, ugomba kunywa. Niba wumvaga mu mubiri abasirikari bashize, wumva watangiye kudegedwa, udegedwa, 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 kudegedwa, wabonetse umuti wabo. Wowe aho uri wari ufite icyo kibazo, bwira Imana ati umugabo w'umuhanga, bwira Imana ati umugabo w'umuhanga, umuti wabonetse. Ndashyiraho nimero yanjye aho ngaho, umuntu wese kano ka video azagasharinge ku bantu bafite icyo kibazo, imiti izabageraho. Niba ufite mama urwaye igifu kidakira, umuti uzamugeraho. Niba ufite mubyara ufite igifu kidakira, cyangwa afite ikibazo cya sida, cyangwa afite ikibazo cya kanseri, umuti uzamugeraho. Kandi uzajya ugaruka umbwira ati Grand Frere, wakoze umuti, watugiriye inama n'imiti twahawe igiriye abantu bacu akamaro. Ivuga ngo njyewe ngomba kuzabahuza n'umuntu uzabaha imiti, mukavura imiryango n'inshuti agakira, maze tukiberaho muri iyi si, tukakomeza tukaryoherwa n'isi. Niba Imana ikiduteje, twiryohere, twibereho, dukorera amafaranga, ubuzima bukomeze.
kugeza ubwo dukomeje kwiramira imyaka Imana yari yaratugeneye. Tujye tubona umuntu wacu nanapfa afite imyaka 80. Nta mpamvu kugira ngo urupfu rujye ruhora rudusahura buri munsi. Rudusahura buri munsi, rudusahura buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Turabyanze. Bivuga ngo rero aho harajyaho nimero ndayishyiraho, umuntu wese azahamagara ambwira ati mpuza n'uwo muntu aguha umuti, ugende uhe umubyeyi wawe iminsi 30. Ubwo ni ukwezi kumwe, amare doze ya mbere. Indi minsi 30, doze ya kabiri. Iyo doze yigeze ku minsi 90, yaba ari igifu, yaba ari kanseri, yaba ari na sida. Ibi byuma bipima izo ndwara kwa muganga. Iyo ndwara basigara bayipima nyuma y'iminsi 90 bakayibura mu mubiri. Kanseri, yaba igifu cyakurembeje, yaba sida cyangwa izindi ndwara. Urumva. Nyuma y'iminsi 90 doze ukayinywa neza, baba bari kuyipima mu mubiri bakayibura. Byandike ukumbi kubwiye unabisinyeho umunsi idoze wowe wayitangiye. Nyuma y'iminsi 90 uzazo nyambika amapingu. Njye bikwibwiriye. Sawa. Ubwo nako narigeza ngo mbabwire umuntu wese uzumva aka video ibi bintu azabitega amatwi neza. Ubwo tuzajye tubonana, umpamagaye mbwira ati mpuzana muganga, ibindi ubundi.